Mu ruhererekane rw'imyaka 10 ishize, isi y'ikoranabuhanga irimo kugenda izamuka ku buryo butangaje. Harimo gukorwa bimwe mu bikoresho ushobora kuba utarigeze utekereza ko byakorwa. Aha mfite kuguha zimwe mu ngero z'ibyo bikoresho birimo gukorwa. Hari ubwoko bwa imprimante cyangwa se imashini ubusanzwe isohora impapuro. Kuri ubu abahanga mu ikoranabuhanga barimo gukora indi mashini izaba ifite ubushobozi bwo gushyirwamo uruvange rw'ibikenerwa, maze mu gihe cy'amasaha make ikabasha gusohora icyo nyiri kuyikoresha yifuza. Izaba ishobora gusohora imodoka cyangwa inzu mu gihe gito. Mu Burusiya, mu ntangiriro z'uyu mwaka wa 2017, bagerageje imikorere y'iyi mashini, maze basohora inzu yakwira ku buso bwa metero kare 30 mu gihe cy'amasaha 24 gusa. Ni ukuvuga ko iyi nzu yubatswe hadakenewe umufundi cyangwa se umuyede, byose byakozwe n'ushinzwe kuyobora iyo mashini wenyine. Naho mu Bushinwa bo barimo gutegura umushinga wo gukora gari ya moshi ifite umuvuduko utarigeze ubaho ku zindi zose zigeze kubaho. Ni gari ya moshi izaba ifite umuvuduko wa kilometero 2900 ku isaha. Iyi nayo izajya itwarwa hifashishijwe mudasobwa. Urugero rukurikiyeho rwo ruratangaje. Mu ntangiriro z'uyu mwaka, uruganda rw'Abanyamerika ruzwiho gukora amarobo rwatangije umushinga wo gukora amarobo azajya yifashishwa mu mibonano mpuzabitsina. Ni ukuvuga ko umunsi izo robo zagiye ku isoko, umugabo uzabikenera azajya ajya kugura irobo y'ingore, ndetse n'umugore ubikeneye agura iy'ingabo. Izi robo ngo zaba ziteyemo imisemburo ijya gusa n'iy'abantu bagira mu gihe cy'igikorwa nyirizina. Nazo zizajya zigaragaza amarangamutima asa neza n'ay'abantu bagira igihe bari mu gikorwa. Ren Hall ni umwe mu bahanga barimo gukora izi robo, avuga ko mu mwaka wa 2050 ngo zizaba zishobora no gushyingirwana n'abantu ndetse bakanabyarana. Turi mu muvuduko w'iterambere, turi mu isi y'ibikorwa n'imibereho irimo kwitandukanya n'iyigeze kubaho mbere. Turi ku Isango Star, njye nitwa Uwiringiyimana Patience.